Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Dusome ijambo ry'Imana, turasoma muri Mariko igice cya 9 umurongo wa 1 n'uwa 2. Nahangaha tugiye gusengera muri iki gitondo. Haravuga ngo, umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu arabagirana, Mose na Eliya babonekana nawe, arababwira ati ndababwira ukuri yuko abangaba bahagaze hano harimo bamwe bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha batarapfa. Nuko iminsi 6 ishize, Yesu ajyana Petero na Yohana na Yakobo. Yesu ajyana na Petero na Yakobo na Yohana bonyine, abageza mu mpinga y'umusozi muremure, umubiri we uhindukira imbere yabo. Amen. Imana ishimwe. Igitondo ndagira ngo dusenge Imana ikumanurire ububasha kugira ngo ugire ibintu ubasha gukora. Hari imbaraga zitubashisha, izi ni imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Umwuka wera kubashishe gukora ibyakunaniraga, umwuka wera kubashishe kureka ibyaha byari byarakunaniye. Nanjye mbashishe ibi ndabivuga, nanjye mbyibwira, nanjye mukandimi turangiza tujye kwisengera. Umwuka wera w'Imana abature ibindi byatumaga tutabasha ibyo tugomba kubasha. Ikintu cyose, ahantu hose wari ufitemo intege nke, ahantu wari ufitemo kunanirwa, ahantu wari ufitemo ibintu utabasha byakunaniye uhora ugerageza, iki gitondo bwira Imana ngo Mana, manuraho imbaraga zibashisha. Haleluya. Ngo bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha bataravuga. Ngo hari ububasha dukeneye, hari ububasha mu kanwa kacu, hari ububasha mu izina rya Yesu, hari ububasha mu maso yacu. Ubu bubasha bukore bube active, hari ububasha buba mu ntoki zacu. Haleluya. Hari ububasha buba mu maguru yacu. Imana ivuga ngo twahawe ububasha n'ubushobozi, haleluya, bwo gukandagira inzoka na sikoropi. Ububasha buriho, ariko hari igihe usanga abantu batabuzi, abera batabuzi, batarabumenye ko Yesu yabirangije. Hanyuma bipozisiyone muri izo mbaraga, bipozisiyone muri ibyo birere, bakandagira inzoka na sikoropi. Ubwo ni bumwe mu bubasha twahawe. Haleluya, haleluya. Ububasha iyo bwaje biramenyekana kuko Imana iratubashisha. Hano ku murongo wa 2 naho nahakunze. Iyi minsi ishize cyangwa se iki gihe cyari gishize, Yesu yari afite abantu 3. Cyangwa ngo Imana iguha abantu 3, nanjye ngo Imana impe abantu 3 ndabakeneye. Ngaho Petero, Yakobo na Yohana, uzasanga n'ahandi hari imirimo, hari ahantu bakundaga kujyana na Yesu. Aba bantu 3 Yesu akagenda ari uwa 4. Yabafataga nk'inshuti, zari amabanga amwe namwe ya Yesu bari bazi, izindi ntumwa cyangwa se abandi bigishwa be batazi. Ndagira ngo usengere, nyuma yo kwisengera ububasha, twisengere Imana iduhe uguha abantu. Ukeneye abantu nyabo bagufasha, bamfasha. Ukeneye abantu 3 mwajyana ku musozi nk'uku gusenga, ukabaha icyifuzo bakagisengera bagikunze. Urabakeneye, wakwize ukababwira uru rugendo. Nyankunda kubwira abo dusengera ngo ntabwo uru rugendo twarugenda twenyine, oya, dukeneye abantu. Ariko nabangaba 3. Ukeneye umuntu w'umupetero, ukeneye umuntu w'umuyakobo, ukeneye umuntu w'umuyohana. Haleluya, w'umwizerwa. Haleluya, uhagarara akavuga ukuri nk'uko kuri, ugukunda abantu babireba cyangwa se batabireba, ukuvuga neza naho byaba bimeze gute hakakwihanganira. Dukeneye aba bantu 3 babika amabanga, babika ibyifuzo twabahaye ntibagende batuvuga. Dukeneye abantu 3, turabakeneye. Wahamagara ati baba bigenze gutya, bagashyira amavi hasi, bakagusenya, bakakwizera, bagahamagara ijuru ku bwawe. Haleluya, ntibasinzire. Aba bantu turabakeneye. Mana baduhe, ubame, ndabakeneye.
haleluya, haleluya, haleluya. ngo bageze mu mpinga y'umusozi muremure, umubiri we uhindukira imbere yabo. Icyampa tugahinduka natwe, icyampa tugahinduka natwe, twese tugahindurwa. Ibyari ibyaha bikavamo, ibyari impaka bikavamo, ibyaturushyaga bikavamo, aho twananirirwaga tukabashishwa bigahinduka, bigahinduka, bigahinduka. Usaba Imana impinduka. Hari ibintu biba mu buzima bwacu byanze guhinduka, ariko hari korasi mwigi mfasha ivuga ngo ihindura ibyanze guhinduka, ngo ihindura ibyanze guhinduka, Imana ihindura ibyanze guhinduka, ayiwe ihindura ibyanze guhinduka. Hari imbaraga zibashisha ibintu bigahinduka, hari imbaraga zitugeramo ibintu bigahinduka muri twe, mu mwuka wacu bigahinduka, mu mubiri bigahinduka. Kuko iyo byahindutse n'izi nshuti twifuza, n'aba bantu twifuza baraza, turababona. Umwami ashimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana, tubanza dushimire Imana umunsi duhaye, twihane. Nitumara kwihana, kwiyuhagiza amaraso ya Yesu, tubwire ngo Yesu, ngo Yesu mbashisha. Icyaha cyakunanira gukivuga, ubwire Yesu ngo mbashisha kukireka burundu. Aho wari ufite imbaraga nke, wari unaniriwe, byakunanira, ubwire Yesu ngo mbashisha burundu. Aho wumvaga bitakiri gukunda, ubwire Yesu ngo mbashisha burundu. Imirimo wakoraga, ibikorwa wakoraga ukabibona uyu munsi bitari, ubwira Yesu ngo ngera umbashishe, wongera umbashishe muri iyi domaine, wongera umbashishe ahangaha, wongera umbashishe gusenga, wongera umbashishe kubyuka ngasenga, wongera umbashishe gukora ivugabutumwa, wongera umbashishe kukurinda, wongera umbashishe mu buzima busanzwe. Hari igihe imbaraga zibura abakundwa, ugasanga imirimo wakoraga, ibintu wakoraga ntukibasha kubikora, ariko hari imbaraga z'Imana zikavugurura imibiri yacu, zigasanura mu mwuka wacu. Haleluya. Kongera akadusubiza ku rufatiro. We umwami ahimbazwe. Ndagushimiye Papa, ndagushimiye ko waduhaye Yesu. Yesu ndagushimiye, twaraguhawe, uri mwiza. Yesu ndagushimiye, urakomeye. Yesu ndagushimiye kandi uratunganye. Yesu ndagushimiye, uri nkuru. Yesu ndagushimiye, ugira neza bugacya bukira. Yesu ndagushimiye, ntuhinduka. Yesu ndagushimiye, uri muganga. Yesu ndagushimiye, uraruhura. Yesu ndagushimiye, umara amarira. Yesu ndagushimiye uyu mwanya. Shima umunsi uduhaye, shima ubuntu tugiriye, shima ubu tubashisha, shima ijambo duhaye, shima igitondo cyiza, shima ubuntu bwo kubaho, shima imbabazi zawe, shima mwami, shima mwami. Haleluya, shimwa Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo, amaraso yawe natweze, tubabarire, turiyuhagiye. Amaraso yawe natwuhagire, umwuka wacu wuhagirwe, imibiri yacu yuhagirwe, turiyuhagiye n'amaraso ya Yesu. Kandi kuri uyu munsi mwami, muri gitondo, kuri ubu buntu bwawe uduhaye, twishyize ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ngo abafite icyo kimenyetso nta teka bazacirwaho. Amazina yanjye mwami Mama Benezeri, nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, nyishyizeho agahanga kanjye, nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, umwuka wanjye nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ibiganza byanjye nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ibirenge byanjye nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Haleluya. Umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, buri parti nshyizeho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Icyaba ari cyo kindanga, icyaba ari cyo kindokariza. Haleluya. Ndagushimiye mwami, nakire imbabazi zawe, nakire kubabarirwa. Amaraso yawe anyure mu mutima wanjye, akure mu buri kintu cyose, icyandiko cyose cy'ibyaha byari bindiho, bihanagurwe n'amaraso yawe Yesu. Unkureho ingaruka zose z'ibyaha nihanye, unkureho imivumo yabyo, unkureho ibihano byabyo, ahubwo umwuka wawe w'Imana urushaho kunyuzura. Haleluya, unyuzure. Haleluya, unyuzure. Haleluya. Oh, ijambo ryawe ryavuze ngo harimo ngo bamwe bazabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha batarapfa. Ubwami bw'Imana bumpereza ububasha. Mu ijuru mumpa ububasha bumbashisha,
bumbashisha mu gihe gisa nk'iki, bumbashisha kuramya Imana, bumbashisha kuvuga Imana, gukorera Imana mu kuri no mu mwuka, bumbashisha gukora neza ibyo ngomba gukora, bumbashisha mu kazi kanjye. Ububasha bwawe Yesu, Yesu suke mu bubasha mu mubiri wanjye, suka mu bubasha mu mwuka wanjye, suka mu bubasha ibyananiraga mbibashe, suka mu bubasha butuma hari aho ngera, suka mu bubasha butuma mbatuka. Yo haleluya, ububasha bundekesha ibibi, bundekesha haleluya ibitavuga Imana byose biveho, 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 biveho. Haleluya, ububasha bwawe Mwami bwongere bumpagurutse, ububasha bwawe bwongere bumpagarike, ububasha bwawe bwongere bunkorere, ububasha bwawe bwongere bumvugire, ububasha bwawe oh haleluya bunshyitse aho ngomba kugera. Ububasha bwawe Mwami bumbashishe. Ijambo ryawe riva mu nshobozwa byose na Kristo, umpa imbaraga. Ububasha bwo mu ijuru bumbashishe. Data wa twese mwiza Yesu Kristo, mbashisha, bashisha Mwami, ingingo zanjye zibashishe, mu mwuka wanjye mbashisha. Haleluya, mbashishwe byose nawe, nakire kubashishwa byose nawe. Ndasenze Yesu, nkeneye inshuti Mwami, nkeneye abantu, ndabakeneye, abantu bazima, undinde abazima babi, undinde Mwami Yesu. Yesu, abandi baruma bahuha ubandinde, ahubwo Yesu mpa abantu batatu. Hari abantu baba Petero nkeneye, hari abantu baba Yakobo nkeneye, hari abantu baba Yohana nkeneye. Umpize inshuti nkuko nawe wari uzifite Yesu, uzinde mbere niba nta nizihari, uzikingura amaso niba zihari nzibone, menye ko arizo wampitiyemo. Unkingura amaso kugira ngo menye aho ziri, umpuze nazo. Niba hari n'aba turi kumwe nirengagizaga kandi ari bo wampaye, umpe kubahishukirwa mu izina rya Yesu. Ububasha bwawe bumbashishe, menya abari bo, abo ntakwiye kugendana nabo sinkagendane nabo, abo ntakwiye kuvugana nabo sinkavugane nabo, sinkabayobereho ngo mbabwire ibyanjye, ngo mbahe ibyifuzo byanjye. Mu izina rya Yesu mbaba abantu batatu Mana muri iki gitondo ndabagusabye, bandekurire. Haleluya, niba hari narabonye babiri, hari ndutaraza, ubazane mbamenye. Hishura Mwami aba bantu ndabakeneye, bampe Mwami. Haleluya, ndabakeneye. Uru rugendo sinarugenda ndi jyenyine, nkeneye abantu tugendana urugendo, nkeneye abantu bankunda, abantu bazima, abantu bakuze Mwami, abantu bafite indangagaciro nzima, abantu buzuye urukundo nk'uko Petero na Yohana na Yakobo wababitsaga amabanga yawe ntibayavuge. Wari warabwiye ngo uzayivuge ngo nyuma yo kuzuka, nubwo batabyumvaga ariko ntawe babibwiye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubampe Mwami, ubampe Mwami. Erega gatatu gafite ubusobanuro mu isi y'umwuka, Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera. Hari yo aho ni mu isi y'umwuka, mu isi bifatika. Turabakeneye, turabakeneye, turabakeneye mu izina rya Yesu. Baze dufatanye urugendo, baze dufatana amaboko, baze. Haleluya, urakoze Mwami, urakoze Yesu. Ndasenze ngo umpindure, ububasha watuzaniye bumpindure, bumpindure ndushaho kwezwa, bumpindure ndushaho guhinduka, bumpindure ndushaho kujijuka, bumpindure Mwami, ngo umubiri we ngo uhindukire imbere yabo, umubiri wanjye uhinduke. Yesu, ibyaha byari birimo bivemo, mu mwuka wanjye mpinduke, imivugire yanjye ihinduke, imikorere yanjye ihinduke. Yesu, bitari byiza bibe byiza, ibyari bibi bibe byiza, ibitemeraga byemere. Haleluya, uhindura ibyanze guhinduka, gira ibyo uhindura Mwami. Amateka yanjye nahinduke, hari amateka mabi, bihinduke Yesu, bihinduke uyu mwanya, bihinduke. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye Mwami. Iki ni igihe cyo kubona ububasha bwawe bundi bushyashya, nari narakubonye ariko nongere nkubone. Iki ni igihe cyo guhabwa izi nshuti, ndazakiriye. Iki ni igihe cyo guhindurwa mu izina rya Yesu. Ubasha buhindura, Mwuka Wera w'Imana ni wowe ufite izo mbaraga, imbaraga zihindura umuntu, imbaraga zikora ibikomeye, imbaraga zihindura amateka, imbaraga zihindura ibihe n'iminsi. Ubinkorere, ndabizakiriye, nakiriye ubuntu bw'uyu munsi. Urakoze Kristo Yesu, ndagushimiye ubuntu wamanuye, ndabwakira ubuntu wamanuye. Icyubahiro n'ikuzo bikugarukire, ni wowe Mwami, nta wundi Mwami, ni wowe Yesu. Ni wowe Yesu bashisha umuntu, ni wowe Yesu tuhiza inshuti, ni wowe Yesu wadukunze urukundo utagereranywa, kandi wowe uduha ibidukwiriye. Ndagushimiye, ndagushimiye. Haleluya.
amen. Mwamashimwe, shalom.